Ese undi wowe, inkuru yawe na Brian itangira gute, man, ku buryo yatuma uzana amarira angana gutya? Man, Brian arafashe ku ngufu ngewe. Ese basi Tesha wabonaga wabifata nka gute muri we? Man, bose ni kimwe. Iki cyatumye se Brian yumva ashaka kugusambanya ku buryo bituma umutima uhangayika ageze aha ngaha? Nanjye simbizi nyine, nanjye ndashaka muzamumbariza cyangwa nawe azaza apfuye. Byagenze gute? Nyine yashatse kumfata ku ngufu, turarwana nyine. Brian ibintu yankoreye ntabwo bibaho. Akuri mu maguru rero, ukanguka ari mu maguru yawe, wabonye bimeze gute? Akaba no ku mabere. Yarabonetse. Ni ukwihangana. Burya no gusinzira ubu ngubu bitagishoboka. Ihangane basi. Ukundi. Umva, mbisubiyemo, ntabwo mbikunda kuko umugabo ni uwanjye, ngomba kumufata nkamuhobera, nkamwumva njyenyine. Ukamwumva uwumwe. Uwumwe. Rero kuba twakubitana gutya mu nzira, nawe nkabona uri kumuhobera, nshaka kwisanga nta kuja. Nese wamuhobeye bahita bamutwara? Mm-mm. Si ukumutwara, ariko hari ubunyunyuzi bwanjye. Nayo mpamvu umugabo wanjye hari ahantu mutagomba kurenga, ntabwo ari umugabo w'abantu bose. Bapima santimetero zingana iki hagati ya Ese bamuhaye akaboko ko nta kibazo? None se umuntu udaherukana n'undi amusuhuza? Gafate ugire gutya, ariko ibintu byo guhoberana, sinzi ubuntu bw'ububizi bwo ku matama, nshuti yanjye. Akoze kwica.